Abasuhuje mwese. Amazina yanjye ni Uwineza Diane, mwene Karinda Antoine na Mushonganano Primitive. Navukiye kuri Kicukiro, mvukira mu muryango w'abana batandatu. Jenoside yabaye mfite imyaka 9. Byose narabibonye kandi ndanabyibuka. Ntibijya byoroha kubivuga, ariko ni ukugerageza tukabivuga. Hari mu gitondo itariki 7 ukwezi kwa kane 94, mu gitondo hari urusaku rwinshi rw'amasasu. Papa nibwo yazaga mu cyumba cyacu aravuga ati nimwambare, ngiye hanze ndebe ibintu byabaye. Yarasohotse ariko ntiyahatinze kuko yaje yirukanka cyane, aravuga ati ari mwihishe mu cyumba kindi, mama natwe twese. Papa ariko wajya mu kindi cyumba cyabo. Interahamwe nyinshi zaraje zimena ibirahure, zimena inzugi, barinjira. Kubera urusaku rwinshi bari bafite, abana bararize, babona ahantu turi. Badukuye muri icyo cyumba twari turimo, batuzana muri salo, bakubita mama, bavuga ati umugabo wari hehe? Mama aravuga ati simbizi. Bazengurutse ibyumba byose bamushakisha, bamubona mu cyumba cyabo, yari yihishe munsi y'igitanda. Baramukuruye bamwicaza imbere yacu ahantu twari turi muri salo, bamuhurijeho imihoro bose. Yaratakaga, yaraborogaga, yatakaga ahamagara mama mu izina. Nibwo bwa mbere nari numvishe ahamagara mama mu izina. Ntabwo yahise apfa, bararushye baragenda, baravuga ati umunsi wanyu namwe urahari. Mama nta kundi kuntu yari bubigenze, yaduhaye abana ngo tubaheke, waheke papa kuko ingingo zose zari zavunaguritse, bari bazitemye, ntiyari bugende. Yaramuhetse n'imbaraga nkeya yari afite, amukurura hasi kuko ataramushoboye. Twaciye muri karitsiye abaturanyi badushungereye, baseka, bakoma mu mashyi. Mama aravuga ati tugende muri eto minuwari ahantu yari iri. Baratwakiriye, twahasanze n'abandi batutsi benshi bari bahahungiye, harimo mutante n'abana be. Bapfutse papa ariko ntabwo byari byoroshye ibikomere byose kubirangiza. Twabaye aho ngaho, itariki 11 minuwari yiyemeza kugenda. Twebwe abantu ntabwo twari tubizi ibyo ari byo, uretse abantu bakuru baravuze tuti mwitegure turagiye senide, hari inkotanyi. Icyo gihe mama yanze gusiga papa, aravuga ati mwebwe nimujyane na tante, papa mu marenga kuko atavugaga, ati nimugende. Yaringinze mama aremera, turajyana. Interahamwe zari ziri hanze zirindiriye, nizo zinjiye ziramurangiza. Twakomeje urugendo, tugera Sonatube, bari bahaduteze baratwicaza. Mu bice bitatu. Ku mugoroba baravuga ngo tuzamuke, rwari urugendo rurerure. Abazi Nyanza murahazi, kuri uriya muhanda wa Kicukiro. Ubu habaye hafi kuko hari kaburimbo, ariko icyo gihe wari umuhanda w'ibitaka. Twari turushye, twari dushonje. Mama yari yambwiye ati: "Tugume twese hamwe, dupfire hamwe." Tugera i Nyanza, baratwicaza, baravuga ngo Abahutu barimo ntibavemo. Bavuyemo, batangira kurasa. Uwagize Imana ni uwishwe n'iryo sasu n'ayo masasu, ariko ntiyatinze, batangiye gutema, baratema. Mama baramwica, abavandimwe banjye bose, uwa nyuma niwe bantayeho. Ndagwa, ngwa mu mirambo, muri ayo maraso, bakanagaho n'abandi bose. Nicyo cyanyijije, uretse ko natangiye kubura umwuka, mvumbukamo nirukanka, ndiruka. Bari batangatanze ahantu hose, nasimbutse ahantu ngwa mu mwobo utari muremure. Navuyemo mu ijoro. Navuyemo mu ijoro, nihishamo aho ngaho mu bihuru byari bihari. Nagumyemo aho ngaho. Mu by'ukuri ntabwo nzi iminsi nahamaze. Iyo nagiraga Imana, imvura yaragwaga, nkabona amazi yo kunywa, nkabona imbaraga. Ku mpande zanjye numvaga abantu baboroga, basaba imbabazi, ati: "Nimutubabarire." Ariko ntabwo byatindaga, barabicaga. Imana rero yarahandindiye. Mu gitondo kimwe, ku ruhande rwanjye numva umuntu yari yambonye, we aza ansanga, nsanga ni mubyara wanjye. Mubonye numvishije nduhutse, numvishije ubanza byose mbibonye. Ntangira kumubwira ko nshonje, ndamubwira ni ndashaka mama. Arambwira ati: "Oya, yapfuye." Ndahaguruka, ndamubwira nti: "Ndagiye rwose kureba mama ahantu ari." Muri icyo gihuru twari turimo, munsi yacu hari umuhanda, Interahamwe zari zihari, sinari nabibonye. Zimbonye ziravuga ngo: "Wa mwana, urashaka icyaho?" Ndababwira nti: "Nabuze mama." Niko kuza kudusanga aho ngaho, barambaza ati: "Uramushakira iki?" Ndababwira nti: "Ndashonje." Baciye urutoki rw'uwo mubyara wanjye, barambwira ngo ndurye. Ndababwira nti: "Ntabwo njya ndya abantu." Bakarunshengeza mu kanwa. Ntabwo byatinze, uwo mubyara wanjye baramutemye. Ngewe nabaye nkaho mbuze ubwenge, naryamye aho ngaho. Ubwenge bwaje bagiye. Nambutse wa muhanda, nuko hari akayira gatoya, nkabona undi muhungu wagendaga, ariko asa nkaho arimo kwihisha, nsanga n'uwo muri karitsiye. Turajyanana, nuzuye ahantu hose amaraso. Imbere yacu hari inzu n'umudamu hari hanze. Ndamwinginga: "Waduhaye amazi yo kunywa?" Aranga, aravuga ati: "Ahubwo nimugende, bari aha ngaha hafi." Twarazamutse, nuko twihisha mu bigori byari biri aho ngaho, turaharara. Mu gitondo twumva abantu barimo. Baravuga ibintu by'Imana, Bikira Mariya, twibwira ko wenda ari abantu beza. Twarabasanze, ariko twari tubishyiriye, bataye hasi amasuka, nuko baravuga ati: "Mwari muri hehe iki gihe cyose?" Numvaga nshaka cyane amazi yo kunywa, ndababwira nti: "Mumpe amazi mbere y'uko mpfa." Barayampa, baratubwira ati atubajyanye ku ibambiro, batwereka n'ukuntu bari butubambe n'umugozi, baradushorera, badukubita, tugwa hasi, badukubise imigeri, tugera koko aho hantu hari ibiti bibambyeho abantu. Koko byari byo koko, ariko kubw'Imana Inkotanyi zari aho ngaho hafi, nuko narokotse. Ndashimira Imana yandokoye, yabarokoye kandi namwe mwese. Jenoside rero irangira, ntabwo ntibyari byoroshye kwakira ko ndi njyenyine. Ntabwo numvaga ko ndi bubyuke ngahura nabo. Nabyukaga nzi ko ndi buhure na mama, ntamubona bikaba nabi. Nari ntunzwe n'amarira, nari ntunzwe n'agahinda. Umunsi umwe nagiye rero mu rugo, nsanga ni itongo, mpagararamo hagati, ndeba hirya, ndeba hino aho twakiniraga, mbura umuntu. Uwo munsi niho nemeye ko bagiye koko. Uwo munsi niho nabyemeye ko ndi njyenyine, ariko nanone niwo munsi nafatiye ingamba yo kubaho, niyemeje kubaho. Navuze ko ngiye kubaho kuko Imana yemeye ko ndiho, nkabaho kandi nkabaho neza. Ntabwo bitworohera twebwe aba rescapés, twebwe twese, ariko birashoboka. Tubasha kwiga, tubasha gukora, tukabyara, tugaheka. Ntabwo byoroha, tukabura abaduhemba, tukabura abadusura kwa muganga, ariko tubibamo kandi neza. Ndabashimira mwese, mbifurije kubaho mu munezero, mu rukundo no mu mahoro. Murakoze. Sinkwibutsa kwibuka, uhora wibuka ku mwana gato ukamwibuka, cyangwa se ukabibuka.